inshuti za family pillars muraho neza ahantu hose muherereye yaba mu Rwanda no mu bindi bihugu byo hanze y'u Rwanda ndabifuriza amahoro y'Imana ndabifuriza kugira ibyishimo mu muryango nkuko bisanzwe n'ijizerekanya n'impaye kandi nkuko bisanzwe musanzwe mubizi tuganira ku nsanganyamatsiko zitandukanye zirebana n'umuryango ubuzima bw'umuryango n'imibereho itandukanye y'umuryango hanyuma tugatinda cyane ku bijyanye no kurambagiza intambwe yo kurambagiza gutegura umubano aribyo twita fiancé umubano w'abashakanye mu rugo noneho nyine abashakanye nk'umugore n'umugabo bari mu rugo hanyuma noneho tukavuga kurere cyangwa se uburyo bwo kurera abana uburenganzira uyu munsi ni yababandi nyine babana mu rugo umugore n'umugabo tugiye kuvuga ku bintu cyangwa se ku buryo umuntu yakwifashisha akagabanya depenses zo mu rugo cyangwa se akagabanya amafaranga asohoka cyangwa se okay akagabanya amafaranga asohoka mu rugo urugero kwa kundi iyo ugiye guhaha amafaranga aragenda iyo uguze umwenda amafaranga aragenda iyo wagiye gusubirana amafaranga aragenda gutyo mbese bene ayo mafaranga asohoka mu rugo tugiye kureba ibyo twayagabanya nk'uko tumenyereye isi yose ishishikariza abantu kuzigama abantu barizigamira uko byagenda kose hanyuma nabo byananiye ariko babifuza kuzigama rero kwa ko bigoye kandi usanga n'ibikenerwa mu rugo umuntu adashobora kubona amafaranga abihagije ku buryo byibura uvuga uti ubu ngubu ibyo nyine byose amafaranga mfite birahura hanyuma cyase bivamo hanyuma nkabona n'amafaranga nzigama nta muntu numva avuga ngo ngende azigama n'ibindi byose bikavamo ngasigara nta kibazo mfite ahubwo usanga abantu mu kuzigama basa nkaho bigomwe bimwe na bimwe ngasanga umuntu yarakeneye inkweto eshatu ariko aguze ebyiri cyangwa se yashaka kugura inkweto eshatu aguze ebyiri kubera ko nyine akeneye no kuzigama cyangwa se mu mwanya wenda yumvaga yajya mu kabari arabyihoreye kugira ngo abone uko yazigama rero usanga n'ubundi kuzigama bisaba kwigomwa ikintu cyangwa se ibintu bimwe na bimwe ukagira ngo abone uko uzigama tugiye kureba rero ukuntu umuntu byibura yabasha kugabanya ibyo bisohoka ayo mafaranga asohoka wenda akaba yabasha no kubona ayo kuzigama kuko urareba ugasanga amafaranga niba yinjiza miliyoni cyangwa se ibihumbi magana atanu cyangwa se ibihumbi magana abiri cyangwa ibihumbi mirongo itanu cyangwa ibihumbi icumi n'ubundi kuko ukeneye kuzigama kuko utazi uko ejo bizaba bimeze ariko ukabona ntabwo uri bubona ayo uzigama urayakurahiye kandi ku kwezi niba ukoresha ibyo bihumbi icumi nabyo ntibiguhaze urazigama iki noneho tugiye kureba uko wabigenza n'ubundi y'amafaranga ibihumbi icumi atiyongereye ariko ukabona icyo uzigama byibura ugereranyije nyine uko niyo wazigama igiceri cy'ijana kuko aribyo wifuzaga turabigenza gute rero urumva muri mu rugo hari ibintu byinshi bitangwaho amafaranga mu rugo murahaha ibyo kurya mugura umuriro mugura amazi mugura imyenda nawe mufite abana biga ubwo mwishyura n'amafaranga y'ishuri bya bindi byose mufite imiryango murayisura cyangwa se mubaha impano bya bindi byose dukora kugira ngo twishime cyangwa se tubone ibyo dukeneye mu buryo busanzwe bw'umuryango ikintu cya mbere ugomba kumenya ni ugutandukanya ibyo ukeneye n'ibyo ushaka ibyo ukeneye n'ibyo ushaka hari ibyo uba ushaka mu buzima bwawe buti nk'ubu ngubu wampa imodoka y'umutuku kandi usanzwe ufite iy'umukara cyangwa se wajya gusigisha irangi ngahindura ngashyira irangi ry'icyatsi yari umweru cyangwa se ndumva zino ntebe nzirambiwe wazihindura cyangwa ndumva nshaka kurya umuceri wenda wari wariye amateke ibyo ngibyo ni ibintu ushaka ni ukuvuga ngo noneho ibyo ukeneye ni bya bindi ushobora kubura ubuzima bugahagarara reba urugero reba nk'umuntu udafite uburyo bwo kwivuza niba udafite mituweli do sante ni ikibazo tuvuge ko utayifite ariko wenda ufite amafaranga yo kwivuza ibaze ko nawe ntayo ufite urumva uramutse urwaye ukoze impanuka umwana ararwaye cyangwa se mbese uburyo bwose ikibazo cyakugeraho gisaba kujya kwa muganga nta mafaranga ufite urumva ko rwose nta kigenda ubuzima buba bugiye guhagarara rero bivuze ko amafaranga yo kwivuza iyo uyakeneye niba uragura serance niba uragira gute ariko amafaranga yo kwivuza urayakeneye kurya ntabwo uzabaho utarya
ubwo ibyo kurya turabitekerezaho ku rundi ruhande ariko ntabwo uzabaho utarya mu by'ukuri ntabwo wajya kuzigama ngo uburare ntabwo wabwirirwa ntabwo urabuza abana kurya ngo ugiye kuzigama ugomba kurya n'umutarya ubuzima burahagarara ntabwo muzabura kwambara utambaye imbeho umuyaga izuba muri make ntabwo aba utambara sawa kwambara usubira gakunda ugomba kwambara nabyo urabikeneye noneho rero ubwo tumaze kumenya ibyo ukeneye ibyo ushaka ni bya bindi byo kwinezeza urumva umuntu ufite imodoka y'umukara ngarashaka guhindura akayihindura umutuku cyangwa icyatsi cyangwa umweru muri make atayihinduye ntacyo yabo ntabwo ubuzima bwahagarara ngugiye urashaka kugura inkweto eshatu none ngoragura ebyiri ahubwo se wakwambaye imwe wambaye imwe hari icyo waba ntacyo waba mu by'ukuri naho ngaho dutandukanyiriza ibyo dushaka n'ibyo twifuza ibyo ushaka mbese bya bindi byo kwinezeza hanyuma nibyo ukeneye ibyo ukeneye none ni bya bindi nutabibona ubuzima burahagarara ngira ngo none birasobanutse none rero ka tureye muri ibyo ngibyo muri bya bindi ukeneye ku buryo nibura ubuzima burahagarara ho urabigenza gute kugira ngo ugabanye amafaranga abisohokamo urugero niba ari imyenda kuko twabonye ko umuntu bidashoboka ko yaba hatambara ariko ibyo wambara ni ibimeze bite noneho ubwo urajya mu biciro urareba amafaranga ufite urebe uko niba washakaga nka kugira ngo ugende ugure ikote ry'ibihumbi 20 reba ko hari aho wabona wenda ikote ry'ibihumbi 10 niba hari aho niba wenda urebe ko hari ahantu wahahira hadahenze hari ahantu ushobora kugenda ugasanga ikote ryagura 20 nyamara hari n'ahandi wajya ugasanga ikote rya rindi nyine ubwoko bumwe mbese rya rindi wagira ngo bahateretse rigura wenda 10,000 cyangwa 8 cyangwa 7 ibyo kurya hari igihe ureba uzarebe nk'iyo ugiye muri alimentation usanga hari ikintu wenda kigura 2,000 nyamara wajya muri butike zisanzwe ugasanga kiragura 1,500 muri hoteli iyo ugiye kugurayo fanta hari hoteli usanga fanta igura 1,000 cyangwa igura 2,000 cyangwa igura 5,000 cyangwa se hano wasanga wenda igura 800 nyamara muri butike ugasanga iragura amafaranga 400 ni ukuvuga ngo mu kugabanya ibisohoka turareba neza aho twabikura niba ntanu twabikura bihendutse kandi ari na bwa bwoko bumwe fanta yo muri butike niyo muri hoteli byose ni fanta ibitandukanye naho hantu uri kuyinywera cyangwa aho hantu wicaye ukareba ko icyo kintu cyagushobokera imyenda nuko inkweto nuko hanyuma kandi ukareba ese ni ngombwa ko nambara inkweto imiguru 3-5 ntabwo ushobora kwambara 2 ese wambaye imwe byatwara iki mwese aho kugira ngo ure imyenda buri kwezi ntabwo wagura uku kwezi iyo ufite ukambara iyo ngiyo ukirenza amezi 2 wenda ukongera ukagura undi mwenda umwe muri make ukajya ugura ibyo ukeneye apana kugura kugira ngo babone ko wambaye ngaho umwenda wadutse nawe urajya urawuguze ntabwo ari uko wabigenza niba ushaka kugabanya amafaranga asohoka kandi atiyongereye aho wayakuraga hatiyongereye ugomba kumenya icyo kintu uramenya aho uhahira ukamenya guhaha ibyo ukeneye ariko no muri ibyo ngibyo ukeneye ukamenya kureba ko wabigabanya hanyuma ikindi ugomba kwirinda ugomba kugerageza kwirinda guhahira kuri butike ukajya uhahira hehe mu isoko niba bigushobokeye kuko uragenda ukajya iyo ugiye muri butike urugero nk'imboga zo muri butike cya mbere hari igihe usanga zimaze igihe atari bwo zikiva mu murima icyo ni kimwe hanyuma ukongera ugasanga izo mboga niba wenda imboga wenda karoti ni urugero ikira mu isoko kiragura 500 cyangwa se n'ayandi bitewe n'ahantu aho ariho ariko wagera muri butike kuko baranguye kuri rya soko ibyo biguraho 500 muri butike barabongeyeho 200 cyangwa 300 cyangwa se 100 noneho ugasanga uguze ibimaze iminsi kandi biranahenze ukongera ubwo uvuye kugurayo karoti mu kanya urabukeneye umunyu undi mwanya urabukeneye ibirayi undi mwanya urabukeneye byinshi kuko mu buzima bwa buri munsi abantu babishwaho no guhaha ubu ngubu ntabwo abantu benshi bagihinga usanga byinshi ari ukujya kubihaha ariko iyo ugiye mu isoko ushobora kugenda wakoze urutonde rw'utuntu ukeneye
ubite n'amafaranga ufite ugahaha urahaha imboga cyangwa se n'ibindi bintu bishya kandi bihaye ku mafaranga makeye ikindi ugomba kugerageza ukagerageza cyane kwirinda gutuma buri umuntu agiye kwihahira amenya amafaranga afite akamenya n'ibyibanze akeneye mu rugo urugero ushobora kuba wantuma ukambwira uti ngurire inyanya ugure na karoti ugure n'umuceri nkagenda nkagera ku isoko nagera ngasanga umuceri wahenze wenda umuceri waguraga 10,000 cyangwa se 20,000 wabaye 40,000 ariko kawunga yaguraga 30,000 yabaye 15,000 wenda ibirayi kiro cyari 300 none cyabaye 200 icyo gihe nkanjye watumye n'ubundi nzagenda nshaka ibyo wantumye byo nkuzanira nyamara wowe wigira yawe rwo tuvuga utari ko ubundi nahenduye nakugira ngo kugura umuceri ibiciro byikubye kabiri naguze ibirayi ko byahenduze ni ukuvuga ngo wowe nyira amafaranga wowe ukeneye kugabanya amafaranga asohoka ni byiza ko wakwigira kwihahira ukamenya uko ibintu byifashe ukamenya n'icyo usimbuza ikindi ushobora no kuba mutunyuza karoti akagira agasanga zabuze akagarukiraho cyangwa se ukamubwira n'ubwo karoti wazibuze genda ugure wenda epinari nyamara ugasanga hari izindi mboga zari zihari wenda hari ari amashu wenda hari n'imiteja hari ari n'iki wowe wigire wari guhita wigurira ugasanga uri guhendwa kubera kutigererayo hanyuma ikindi kubijyanye no guhaha hari amasaha yo guhaha hari abantu iyo uhahira ku isoko hari amasaha wenda nk'amasaha ya nimugoroba ibintu biba bitari guhenda cyangwa se amasaha ya mu gitondo nk'abantu batuye i Kigali abantu bamwe na bamwe bajya bajya guhahira Nyabugogo mu museso karangura bakagura nko ku kiranguzo nk'uko bariya babicuruza babirangura nawe akaba ari ko urangura ushobora gusanga imboga uguze 1,000 Nyabugogo mu gitondo igihe nihashira amasaha nk'atatu anatanu bigira nka saa sita wazigura 3,000 kuko buri wese arimo kuzishakamo inyungu nako ugiye mu gitondo byagukundira ikindi mu masaha nimugoroba mukabwibwe saa 12 gutyo abantu baba bari gutekereza gutaha abacuruzi bari gutekereza gutaha akareba ukuntu agiye gutahana izo mboga agiye gutahana izo nyanya agiye gutahana iki n'iki kandi wenda hari amafaranga yifuza agatabonye ntariho n'icyo agaburira abana ugasanga hari ibyo batangiye kugabanya inyungu bari bakeneye ku bintu bakacuruza kuri make ibyo bita guteza ukagenda agahita avuga ati n'ubundi ejo bizaba byapfuye imboga zizaba zashaje ngurira kuri make nta kibazo ni ukuvuga ngo niba ushaka kugabanya amafaranga asohoka icyo kintu gitekerezeho urebe ese uhahira hehe hanyuma uhaha ryari hari abantu bakunda kujya guhaha saa yine akagenda ugahaha ukajya ku munzani ugapimisha iki n'iki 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 ariko iyo bigize nimugoroba usanga ikintu waguze mu gitondo 500 ikintu waguze saa yine 500 saa kumi n'ebyiri cyabaye 300 kuko n'abacuruza igihe bamaze kubonamo inyungu akavuga ati bisigaye reka mbicuruze kuri make ndebe ko byanshiraho rero nk'umuntu ushaka kugabanya ibisohoka icyo kintu wakigerageza kandi cyazagufasha ikindi kintu ku bantu bafite abana biga ni ikibazo gikomeye kuko usanga urumva amafaranga y'ishuri buri gihe ahora agoranye uzi ari mu itangira ry'amashuri rwose ibintu biba byakomeye ababyeyi bose barimo kurira bata amashuri ubwo no guhaha ntibaba bagihaha abacuruzi badacuruza ibyo kurya rwose basigara bumiwe ubwo bagezweho amakayi n'amakaramu mbese ibikoresho by'ishuri n'ibyo kurya rero hari aho twavuga hiki ujya kubona ukabona umuntu yinjiza 300,000 mu rugo none ajyanye umwana ku ishuri ry'200,000 cyangwa se 150,000 mu by'ukuri amafaranga uzayabona ugasanga umwana wahora bamwirukana genda uzane bordero mu by'ukuri ugasanga umwana nawe arahangayitse buri munsi baza bahagarara mu ishuri wowe taha genda ubwira ababyeyi babwe amafaranga y'ishuri kandi n'ababyeyi rwose ntibanze kuyamuha ariko ntayo bafite kubera iki bashobora kuba baramujyanye mu ishuri ribarenze mwababyeyi mwe mureke dutekereze neza aho kugira ngo bajye birukana umwana buri munsi wamujyanye muri rya shuri rihendutse ubasha kumwishyurira ntekereza ko uramutse ukoze ikintu ngiye kukubwira byagufasha reba nko umwana arangije mu wa gatandatu mu mashuri abanza agiye kujya mu mashuri yisumbuye
aho bamwereje kwiga cyangwa se kwira mu bone yirahenze cyane nta gushoboza ufite n'umundi bizagenda gutyo uri kubibona yaba nibikoresho byo kugenda ku ishuri ntabyo ufite mbese urabona ko biguranye kandi nta nuruva n'amafaranga wafasha umwana wako mugenda mara y'amashuri biga bataha aya twita ngo 9 years basic education ukamujyanayo ntago abantu benshi bayakunda ndabizi umuntu ahita avuga ati rya shuri reka reka na umwana njye ajya hariye ariko iyo umwana umujyanyeyo ikintu cy'ambere ngoma kubwira nuko wenda ntago ndi kuvugira minedike ariko abarimu bigisha hariya ni nabo bigisha mu masegondera asanzwe mu mashuri asanzwe yisumbuye bivuze ko nta kibazo cy'abarimu gihari bivuze ko nta kibazo cy'imfashanyigisho gihari birahari karikira munimwe igisigaye rero ni umwana ugiye kwiga hanyuma ni umubyeyi umufasha uwo mwana ugiye kwiga afite imbaraga zo kwiga afite ubushake arumva kunza ishuri niba nta adakunza ishuri mufashe mufasha kunza ishuri kuko amashuri arahendutse ntabwo bishyura 150 ntabwo bishyura 100 ntabwo bishyura 40 ingahe bishyura amafaranga makeya umuntu abasha kubona mujyaneyo ubundi umutera imbaraga mushakire ibitabasome mushishikarize gusoma bisome mushakire abarimu bo ku ruhande bamwigisha yo kugira ngo ushije 50 wishyura ari amafaranga bishya niba 20 wongereho amafaranga y'umwarimu azaje mwisha wenda muri weekend amwigishe ibintu bitandukanye bijyanye n'amashuri nyine ari kwigamo yishyure umwishyure makeya kandi ntagazagira kuri yayandi narangiza umwana umutoze indangagaciro amenye kwitwara neza abana benshi biga muri amashuri bahura n'ibigeragezo kubera kwiga bataha uretse ko atari bo bonye n'abandi bose biga batabara n'ibibazo mu muhanda gutega ngaba bahaye lift ngaba muhaye impano bagize gute ibyo byose ariko umutoje indangagaciro ukamushishikariza kwiga ukamufasha kwiga mu buryo bwose bushoboka ibikoresha akeneye akabibona niba akenera kurya biswi ari ku ishuri uyimushakire mu byukuri ntaga amafaranga azabangana nayo akaba yatangagiye muri ya secondaire yindi udashoboye ibyo ngibyo byagufasha cyane kandi byatuma amafaranga agabanyuka noneho muri cyo gari kwiga aho hantu wenda niba utanahakundaga urabuzigama cyangwa ushakisha n'uburyo bwose wabona amafaranga azavamo yayandi noneho muri ya mashuri wifuza kajya kwigamo bishyura ibyo bintu bizagufasha cyane kandi bizatuma n'umwana yigashyizeho imbaraga ashyizeho umwete noneho barazigamye amafaranga ubutaha undi mwaka utaha cyangwa se mu myaka ibiri irembere azigaho wifuzaga cyangwa aho yifuzaga kandi nta kibazo afite cyo kuvuga ngo nta mafaranga y'ishuri ahari kandi noneho nabwo uburyo bwo kuzigama buhari ishuri ritahagaze umwana batamwirukana buri munsi nawe udahangayitse kandi yigafite n'ubwenge ari kugenda nyine azamuka mu bumenyi hanyuma ikindi cya nyuma nasorezaho mureke twige kubaho ubuzima dufite ubuzima bwacu menye ubushobozi ufite ntabwo ugomba kubaho nko kwa runaka ntabwo ugomba kubaho nkuko iwanyu mwabagaho ntabwo ugomba kubaho nyine baho nkuko mwebwe mumeze mu rugo iwanyu ntabwo wafite igihumbi aricyo ubonye uwo munsi ngo urye icyo gihumbi uje no kwikopesha ikindi gihumbi cyangwa ibindi 2000 uzayakura hehejo niba buri munsi ubona igihumbi ukaba uriye 2 cyangwa 3 uzayakura hehe gerageza kurya gerageza kubaho ubuzima ushoboye mvuze cyo kurya nibuka ku kintu abantu batajya bibuka cyane cyangwa se batajya batekereza buraho kugira ngo uje kugura inyama ugure wenda sinzi uko ikiro kigura niba ari 2000 bitewe naho utuye cyangwa se 5 cyangwa se 3 bitewe naho utuye aho kugira ngo ugure inyama wareka izo nyama aho gukareba intungamubiri ziri muri izo nyama ukavunjamo ibindi byavamo kandi bihendutse iyo utariye inyama ukarya ibishyimbo cyangwa se ukarya indagara cyangwa se ukarya ifi cyangwa se ukarya amashaza buri buriye proteine kimwe muri ibyo ngibyo uburiye proteine wowe aho kugira ngo urye ibiguhenze gusa kuko ngo byiswe inyama byiswe ifiriti byiswe umuceri byiswe ahubwo wakwita ku ntungamubiri zibirimo intungamubiri ziri mu muceri ushobora kuba utabonye umuceri ukavuga uti nabonye amateke umuceri ni mu bitera imbaraga basi igendure bamateke niba yo ari buguhendukire aho kugira ngo utange 2000 by'umuceri cyangwa se 1000 cy'umuceri wenda watanga 500 cyangwa se make yakurayo ngo bitewe n'ahantu tuye ntago mpazi wagerageza muri ubwo buryo aho kugira ngo ujye kugura amata
amata wenda amata uri bugure agakarti cyangwa se litiri imwe ugura amafaranga 500 waza ukagenda uri urumva ko mu mata harimo protein genda urebe soya uzukora amata ya soya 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 ikiro niba kigura wenda angahese 600 wenda n'urugero cyangwa se 700 ukozemo amata mu kiro ashobora kuvamo litiro zingahe se litiro nkesha tucyangwenye ashobora kuvamo litiro nkesha tucyangwenye z'amata mu gihe litiro imwe y'amata wagiye gukamisha cyangwa se wagiye kugura aho bayacuruza urayugura amafaranga 400 cyangwa se 500 cyangwa se n'igihumbi bitewe n'ayo ariyo waguze ugasanga rero muri 600 ya soya havuyemo litiro nyinshi enye cyangwa nesha ibyo bintu wabitekerezaho kandi byagabanya amafaranga hanyuma nanone kuri ibyo ngibyo byo kuba wagabanya amafaranga asohoka abantu bakunda kunywa fanta umushyitsi akaza ukamuha fanta none ko nta amafaranga ufite uramuha fanta ejo uzarya iki waje kwikopesha abashyitsi bakirizwa ibihari niba ufite fanta nyine mu rugo nta kibazo yimuye ariko niba ntayo ufite kandi nta amafaranga ufite utarabiteganyije ukaba ufite amazi muha amazi niba kandi ushaka udashaka kumuha amazi ushaka kumuha ikindi kintu hari uburyo bwiza hano njya nkoresha mu rugo njya nkoresha njya mfata mu mwanya wo kugura umuntu fanta nkamukorera ji y'imbuto iratubuka cyane kandi birimo intungamubiri nyinshi kurusha fanta kuko urumva fanta yo ni ibintu biba byaragiye mu nganda harimo ibintu byinshi baba baragiye bongeramo kugira ngo idasaza kugira ngo ugire buriya buryohe ni ibintu byinshi baba barashyizemo nyamara ji nawe urabizi nyine imbuto nyine ubuzireba amatunda urayazi cyangwa cyayo inanasi urayizi watermelon urayizi ni ibintu nyine biba birango dusanzwe tuzi iyo ufashe rero imbuto z'ibihumbi bibiri hashobora kuvamo reka turebe duhere kuri fanta fanta igura ngahe wenda tuvuge ko uguze fanta ya 700 imwe kandi ufite abashyitsi batatu mu rugo ufite n'abana babiri ubwo babaye abantu batanu n'ababyeyi umugore n'umugabo ubwo ntibabaye 7 kugira ngo mwese munywe fanta bisaba kumugura fanta 7 imwe ya 700 ubwo ni 2900 abantu 7 ariko nugenda ukagura imbuto imbuto z'ibihumbi 2500 buri wese aranywa ikirahure cyuzuye ji imeze neza iryoshye irimo intungamubiri kandi uyukoze neza wabonye imbuto nziza zimeze neza wabonye inanasi nziza amatunda meza cyangwa se niba wakoresheje wotameloni nziza muri make 2500 byahaza abantu 7 mu gihe fanta zahaza abantu 7 kandi buri wese yanyweye imwe aka fanta icupa rimwe biragira 2900 ubwo twavuga 5 nyamara iyo ji ushobora gusanga itagufasha amafaranga arenga 3000 mukanywa ji irimo intungamubiri ji mwikoreye mu mwanya mutoya nziza iryoshye kandi ushobora no kunywa ikirahure kirenga kuko iratubuka kandi nyine ibinasa nezerega fanta ahantu hose ugiye fanta ziba zihari abantu banyweye fanta barazihaze ariko ji ntago ihora ari imwe uyu munsi nukorera ji ugafata inanasi ugashyiramo amatunda shyiramo n'ibinyomoro ejo ushobora kuzafata watermelon ukashyiramo amatunda ibyo biba biryoshye mu buryo bwihariye rero nakugira inama ko wagerageza gutekereza ubundi mu buzima bwa buri munsi ibyo ukora ni ibiki bigusaba amafaranga nta kundi ukuntu wabihindura uko wabihindura ni kuriye ni ukureba ibyo ukeneye kurusha ibyo ushaka ibyo ukeneye cyane ni bya bindi urabura ubuzima bugahagarara no muri ibyo ukeneye rero urareba ese ndabigurira hehe ese ndagura ibingana gute ese iby'umubiri wanjye ukeneye cyangwa se ibyo mu buzima bwanjye nkeneye cyane ni ibihe muri ibi ngibi ukareba iby'ibanze mu by'ingenzi ndumva uramutse ugize igitekerezo cyangwa se ikibazo waza twandikira kuri ino nimero murabona munsi iri kuri WhatsApp hanyuma tukaganira cyangwa se tukungurana ibitekerezo kuri insanganyamatsiko kandi turabasa ko tutari inzobere ntabwo ari twe tuzi ibi bintu cyane ntabwo ari twe tubizi cyane ntabwo dufite ubunararibonye buhambaye kurusha abandi ariko turi abantu babihaye umwanya babihaye agaciro kandi bafashe igihe cyo kubitekereza no kubikora ubushakashatsi twifuza gufatanya namwe tukunganirana tugahana ibitekerezo ndetse n'inama murakoze rero icyo tubifuza ni ukugira imiryango myiza irimo amahoro irimo umutekano ituje kandi iramba mwe muri kumwe na Jizere Kanyana ni family pillars buri munsi
naho utaha. Murakoze mugire ibihe byiza.